Wenda kukubita man, wenda kwica man, wenda kwica man. Mukadafu mu gikapu, igikapu, igikapu. Breeze beat mu gikapu, igikapu, igikapu. No stress mu gikapu, trap, trap mu gikapu. Skiri pa pa pa. Woo! Igikapu, igikapu, top top nyitwara mu gikapu, igikapu, igikapu, ku mishandiko nka 300, igikapu, igikapu. Ah, yola dizo. Yola kapo. Swara nakugura amahudu usanga wacomotse. Swara ntabwo ari kumbona man, kuko ejo saa 8 nanacomotse amahudu nerekeza street, yigera street mura neza zanjye. Zingeza mu kavumo turasagama natashye nabaye bikwiti wallah. Mwanywereye? Twanywereye kwa G-Boy man. Ako man kwa G-Boy numvise swara ngo habaye fight ya danje mwe mwicanye neza neza. Waru ewe we. Namwe byabageze hose man. Tugezeho bikomeye cyane. Uzi ibintu byabere kwa G-Boy man. Noneho njyewe shumi yanjye. Umva namaze kugeramo neza none agasilvere karanyengoza shumi yanjye. Uzi ibintu nagakoreye. Nakamanukaga bukiki buvandame. Nkamanuka parade yatanje. Umva nagakubise shumi yanjye. Aho ni wiyemeze. Wapo narinyimye filime, narinyimye filime. Ariko shumi yanjye nagakubise n'imbubuka atari muri moro. Ubu barimo barakakingurira usororo. Wowe kwa rukishi. Hano jamaa ndagasora cyangwa ngo ajya mu karoma. Ese ko niba uri kuza utumbuka nka byeri hano urareba hari ikirori twakoresheje. Ati man gira amaboko ndagatswe. Nakajama kuko ajipa ibintu kagukoreye man. Natwe kubona uri muri moruge man. Nawe natwe kuranga. Man, najyaga mbona nkabona akajama karamufata. Kakamutunatuna mu birere. Kai nkokura za data. Bajo bita ngo boyika ngo nadera na Donien ngo barakubita. Yaramishe. None muri baramukubita. Man, navuga none. Nge ni namenye ibyanyu mu rugo n'umurame man uyu murame. Man nge ni namenye ibyanyu mu rugo bano hano hirya mureke nikozweyo ndagaruka mbasange. Uzuriya mupeti wowe waza gubwanuka ariye wivugishwa amagambo yose ubonye uko nteta mushiki we. Serious man. Akomana iyo wabumutereta mayi zonge zo nako bite. Asundi mushiki azakunda umusore bari guhungira mu tubari man. Abakobwa b'iki gihe basigaye bacanye ku maso peti. Uriya mu sister ntabwo yakunda agasore nkamwe katagira ibiceri Imana akumva gukunda abasore nkatwe tuba dufite ibiceri byo kwikurira icupa gute yakunda udusore tw'utubwa nkamwe mutajyana. Man igihe uri kwite mugase man. Ngewe isimu. Nese aho utari mburi. Man genda umuga man ntukanyite muga man. Ngewe uri kwitemo. Undeba ushaka no kurwana? Man genda bishaka man. Ariko ubupeti bw'iki gihe busigaye bwigereza. Ngewe ushaka kurwana. Sorry kuncotora man. Sorry kuncotora. Ngewe ushaka kurwana na peti. Man sorry kuncotora. Wowe. Nono genda bishaka man. Genda bishaka. Wowe. Sa nono hangana nanjye. Wenda kurya bufiriti man. Hangana nanjye. Hangana nanjye. Wenda gukubita man. Hangana nanjye. Wenda guhangana nanjye man. Wenda gukubita man. Ye nino migero ryo kubita man. Man yo ngiyo ni imirato ntabwo arabona inkuba man. Ziraje man, ziraje. Imvura itari kugwa. Sawa uraje usibone. Nge ntabwo narwana nawe barambwiye ngo iwanyu mufite abadayimoni ndabihakana. None murazana n'inkuba imvura itari kugwa man. Sawa. Ntabwo narwana nawe man. Uramutinye se? Nge ni nyakaruka cyane. Nge ntabwo nkatinye man. Umugere w'amajigo amenyo yaba yaranduye ngo Nge niba kumva gatinye none nikase nkakubita. Ngenda gakubita n'abadayimoni biwabo nibaza ndabakubita nanone. Wenda gukubita man, wowe wenda gukubita ni nko kurya salade n'amakaroni man. Wowe wenda gukubita man, wenda kwica man, wenda kwica man. Ufite ibibazo. Kirapfuye we. Mana yanjye. Manu uzi ko umuranduye amenyo. Mva man, mpamagarira ambilansi ubanza na za muzitsi zirimo kuzamuka man.